Shuti mudukurikiye kuri SRK CNM TV mutwemerere tubagezeho ibanga mu mirire. Tuvuge ko ufite umwana cyangwa umuntu mukuru ufite intege nke udashobora kurya igifuke n'igishobora kwakira ibiryo byariye byose arabiruka nta n'impamvu nta n'indwara igaragara gusa ni ukwivumbura gusanzwe cyangwa se harimo n'uburwayi yenda buzwi buri kuvurwa ariko umuntu nta kintu ashobora kurya. Wabigenza gute kugira ngo umuntu nibura agira akantu ashyira mu nda akagume mu nda akagira icyo kamufasha, cyane cyane ko uwo muntu ufite intege nke ibiryo bikomeye ntashobora kubirya, ibitetse byo ntiwabimushyira mu nda ntibikunda, n'amata ubwayo urayamuhaka yaruka, biragenda gute? Hari uburyo bworoshye bwo gukoresha. Ibikoresho bikenerwa ni amata, urayabona aya mata y'inshyushyu whole milk, noneho akaza na malt. Izi nizo ingredients. Noneho dufite n'ikirahuri cyacu turi bukoreshe. Nyuma yo kugira ingredients zacu, noneho turategura ikinyobwa umurwayi wacu cyangwa se umuntu wacu ufite intenge ashobora gufata. Rwa turafata ya mata yacu, urayabona ngaya. Nyuma birumvikana turayatunganya kugira ngo dushobore kuyobuganiza mu kintu dushaka kuyashyiramo. Turangiza turasuka ya mata mu kirahure, amata make nk'aya, kuko uwo muntu twibukiranye ko ntari gushobora kurya, ntabwo uri bumuhe ibintu byinshi. Oya, uragira amata makeya, ni amata makeya, yenda wagereranya ko ni nka kimwe cya kane cy'aka karahuri. Noneho ugasukamo iyi marti. Marti wayisukamo. Hafi bibiri bya gatatu bya ya mata. Umaze gusukamo ya marti, igikurikiraho ni ukuvanga. Turavanga neza. Murabibona, turavanga neza amata yacu n'aya marti. Murabona uko bigenze. Mushobora kubaza mutese urwo rufuro rurava hehe, ibyo bintu ukoze ni ibiki? Ibi ngibi ndagira ngo mbasobanurire ibyo ari byo. Amata kugira ngo umubiri ushobore kuyagogora bisaba umubiri ubushobozi, busaba kuba ufite aside ihagije, busaba kuba ufite imisemburo mu gifu ihagije yitwa pepsine, ishobora guhambura amaproteyine kugira ngo ashobore gutunganywa agirire umumaro umubiri, ashobore kwinjira ari utuntu duto twa amino acids dushobora kuzakorwamo proteyine umubiri ukeneye. Ariko twibukiranye ko uyu muntu turi gutegurira ibi ni umuntu ufite intege nke z'umubiri, ku buryo aya mata ubwayo atashobora kuyanywa ngo umubiri ushobore gukora ibyo bintu. Niba rero dufasha aya mata tukayavanga n'iyi marti, murabona ukuntu bimeze, ubona ko hajeho urufuro. Izi ni enzymes. Iyi marti igizwe n'ingano baba baratumbitse nyuma bakazicanira, nyuma bakazikuramo produit yitwa marti. Yenda bashobora kongeramo isukari, ariko icyo nabizeze cyo ni uko iyi marti nta rukora ibirimo. Nubwo uba wumva akantu kameze nk'akagize, ariko ni ukubera ko
zangano baba barazitumbitse ariko nta rukori birimo ahubwo ako kantu ko kuzitumbika nyuma bakazazikuramo ikinyobwa niko ka kandi umva kameze nk'akantu kameze nka kagasharira mukundo yenda niko nabyita bakongeramo yenda na arome kugira ngo uyinywa yumve biryoshye bashobora gushyiramo arome ya pome bashobora gushyiramo arome ya y'inanasi biterwa n'ababikora arome bashaka gushyiramo iyo irimo arome ya pome ni ntumuro n'uburyohe bwa pome ubwo bashyiramo ariko ubundi ingredient iriho hano ni malt ariko bongeramo ni sukari noneho rero wa murwayi wacu udashobora kurya ufite intege nke ahabwa iki kinyobwa anywaho gahoro gahoro murabibona nukuvuga ngo mu yandi magambo aya mata abaye nkaho ahindutse yawuruti kuko umuntu urwaye urembye ubundi ka yawuruti niko kabaye kamurengera kugira ngo kamuhe imbaraga kuko yo nyine yawuruti na impamvu umuntu urwaye urembye ayishobora nuko ibirimo bakteri zijya gufasha umubiri korohereza gutunganya ayo mata babavanze babanje nabo kuya navuga kuya kuyatara agasa nkaho ahinduka uko atarari kugira uko guhinduka rero niko gutuma umubiri ushobora kuyihanganira mu kuyakira iyo rero tuvanze marti naya mata bikamera gutya nukuvuga ngo yuko gututumba birangiye biba bivuga ko ya marti yacu yamaze kwivanga neza mu mata ndetse yamaze no gutuma ya mata ibiyagize bihambuka cyane cyane proteine ziyagize ndetse n'amavuta ayagize ashobora kuba yahambutsemo ukuntu ku buryo nagera mu mubiri wa wa murwayi wacu cyangwa wa muntu ufite intege nke ubwo turavuga yenda ni umusaza ukuze utari gushobora kurya ni umukecuru ukuze utari gushobora kurya ni umwana se nawe utari gushobora kurya cyangwa n'undi muntu wo mu kigero cyo hagati nawe ariko wagize ikibazo cyo kudashobora kurya ibyo ari byose umubiri ntubyahanganire aya mata avanze na marti aramufasha agenda nkaho duke ku buryo nk'aka karahuri kangana gutya ashobora kukanywa mu masaha atatu agenda nkaho gake bagapfundikira kangaho nk'ikiyiko kimwe bagapfundikira kangaho ibiko bibiri bagapfundikira kugeza igihe ari bukamarire akangaka yakanyoye ntakaruka mwabaza ngo kubera iki kubera ko ya mata iyi malt iragenda igashuka umubiri ku buryo umubiri udahita ubona ko ari amata nka kwa kundi umubiri wabonaga ayo mata ugahita uyanga iyi marite nayo ntabwo iragenda ngo imutere kwa kundi agira ikintu kimeze nk'ikigaze kiza mu nda kubera ko yahuye na ya mata bigakora indi product nshyashya ntabwo ari amata nta nubwo ari marite ni indi product iyi product imeze nk'aho ari yogati twayifata nk'aho ari yogati dukoze direct ibi nabikozeho ubushakashatsi ku bantu benshi bari bafite ikibazo cyane cyane ku bana bato ndetse n'abantu bakuze abo nibo nakoze ubushakashatsi kuri iyi products kandi benshi yarabafashije pe ubwo rero iyi niyo mpamvu nateguye aka kavideo kugira ngo nkabasangize ufite umwana mutoya utari gushobora kurya ibiryo byose yabyanze ibyo ari yakabiruka wamuha n'amata ubwayo akayaruka uburyo bwiza bwo kubikoresha n'ubu urafata marti uyivange n'amata kandi amata agomba kuba ari kimwe cya kane noneho murabona aho amata yarageze murabona aho bigeze yenda marti ni nka bibiri bya kane by'aya mata noneho ukavanga akagenda anywaho gahoro gahoro yarangije aya ngaya mwateguye muri ya masaha atatu mwamuretse mukamureka akamara andi masaha abiri kugira ngo umubiri ubanze uruhuke noneho nyine mukongera mugategura yandi nk'uko mwari mwateguye aya ngaya bityo bityo
kuburyo nko ku munsi ushobora kwira maze aka kamarti n'iki gice cya litiro cy'amata ku munsi mukazajya mugenda mwongera kugeza ubwo ashobora kuzemera kujya afata ducupa tubiri na litiro y'amata ya marti. Noneho uko umubiri ugenda wongera kugarura imbaraga niba ari igifu cyari cyarafatanye kubera ko kitemeraga kwakira ibiryo, noneho atangira kujya asonza, ugatangira kujya umuha udupotaje. Atangira kumuha udupotaje, ubwo tugizwe na za spinach na karoti. Iyo niyo mwaheraho, spinach ya karoti, spinach na karoti, cyangwa se spinach n'ikirayi. Ariko ibirayi bya biri organic, ntago mukoresha ibirayi bisanzwe, kuko ibyo birayi bisanzwe nta biba biri barabiteranye imiti ishobora kugwa nabo umuntu ufite intege nke, ubwo bisaba ko hakoreshwa ibirayi biri organic. Ubwo rero muri rusange nshuti mudukurikira kuri SR CNM TV, iyi ni nk'ishusho ya yawurute wakora yo gutabara umuntu ufite ikibazo cyo kudashobora kurya, ukaba wamufasha akashobora gufata ikintu cyamufasha nyine. Ubwo ni ku bana bato n'abantu bakuru n'abantu mu gihe cyo hagati, umuntu wese ufite ikibazo cy'intege nke zo kudashobora kurya, kandi ya wanywa n'amata ubwayo akayaruka, ariko bikoze gutya ibi ngibi byo biramufasha umubiri ugashobora kubyakira. Bitewe n'impamvu nabasobanura yuko iyi marti igizwe n'ama vitamine yo mu bwoko bwa B menshi, kubera ko ni ingano baba baratumbitse. Amata nayo afitemo ama vitamine ndetse na proteine, nuvuga ngo bishobora kumuha icyo kurya nibura kijya kwegera imirire ijya gusa nkaho yuzuye, ku buryo bishobora kumufasha kugeza ubwo umubiri ugera ku rwego ushobora kwemera kwakira ibiryo, umuntu akongera gusubira mu buzima busanzwe, kwemera kurya nk'abandi bose, na nka nyuma y'iminsi ibiri cyangwa itatu bamuha uru ruvange rwa marti ndetse n'amata y'inshyushyu. Ubwo alternatively cyangwa se ikindi gisimbura ibi, uwo muntu ashobora guhabwa yawurute iri plane imwe bagenera abana, nayo irafasha ku muntu uba ufite icyo kibazo cyo kudashobora kurya. Murakoze cyane, iyi ni S Healthcare CNM TV, turabakunda. Ikintu cyose tubona gifite akamaro tuzajya tukibagezaho. Muryoherwe.